Uyu munsi rero tuwazaniye igiti cya nimu tri, ni igiti cyiza cyane, ni igiti kirimo imiti myinshi itandukanye gishobora kugufasha ku bintu byinshi. Wowe ukeneye gukora detox, gufreshinga umubiri wawe, ni igiti cyiza gishobora kugufasha. Ku muntu utagira peti, ahora yinginga peti, iki giti ni cyiza gishobora kumufasha rwose cyane imutsi. Ku muntu ugira ikibazo cyo guhora aribwa mu nda, wumva uhora uribwa, ikibazo cyo mu mara, iyi ni imutsi ishobora kugufasha. Murarikiye kuza gukurikira kino kiganiro cyose kuko harimo ibintu byinshi byiza bishobora kuza kukugirira akamaro. Twagiye kurikira. Hello, hello, hello. Mwiriwe neza, mumeze neza. Tubahaye ikaze kuri Flora 250 TV. Ndizera ko aho muherereye hose mumeze neza, abari mu Rwanda, abari hanze y'u Rwanda. Tubahaye ikaze kuri Flora 250 TV. Robert. Yes, Flora. Nguhaye ikaze. Urakoze cyane. Umeze neza? Tumeze neza, turashima Imana na mahoro. Akazuba urimo kugasiringa ukuntu. My friend. Izuba riri hanze aha ngaha riraremereye. Rirakubita umuntu neza harya n'umugabo agasibundi. Eba. Urumva umugabo agasibundi. Birasaba pe niba asumuntu yatwara umutaka iki. Ujyana hehe no mu nzu se? Na ninjoro se. Icyo kere. Ahantu hose hari ubushyuhe cyane. Yariko arumeze neza. Sha generale not bad. Kwari tukumisinzemo kacika. Yeah, I'm available. Kugeza no ku rwego washakaho n'impamvu banze yayibona. Yayibona? Okay. Rero tubahaye ikaze abakunzi bo kuri Flora 250 mwumve yuko tubakiriye rwose. Ubu rero noneho gatanu kuri gatanu turi kumwe kandi mbashishikariza yuko kino kiganiro noneho tugiye gukora uri ugitangire ari bubashe kugisoza nibwo ari bubashe kugira bimwe ashobora kumvamo ku bantu basanzwe bazi ibyo tugiye kuvuga n'utakizi yumva ashishikajwe no kukimenya wenda hari bishobora kumworohera bishobora kuza kuba ari byiza cyane. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku giti bita nimu tri. Yes, nimu tri. Tugiye kuganiraho ngira ngo murakibona nje mu mababi yacyo. Nisa cyane gifate rwose neza. Urabona rurabyo mfite hano n'utubuto twatwo. Cyose rwose gifate. Murabibona naciye byinshi koko. Murabibona. Nimu tri. Kangomeshe hano. Bigumishe ku bibero byawe byose babirebe neza. Barabireba hano rwose amababi yacyo barabireba. Iki nicyo bita nimu tri. Rero ku muntu ukizi ku muntu gitunzi we mu rugo ariko gishira ku bibera franc w'inshuka ubuse n'urura ndagumanye zamure rata y'inshuka y'inkiri foto ndagumanye zamure ndaza kukibereka kandi no mu mafoto dushyiraho oya kigumisha ngaha kugira ngo tukirebe neza ndakiyohereza Robert w'inshuka iyo ntago ngushuka n'impamvu ariko se uyu mugabo nagashaka ko gutyo ngaho tuganire kimeze uko ngo ubwo si ibyo bintu bibaho siriyasire ni uko uyu ni sawa ahantu njye ntange ubibona ndabona ari byiza cyane ganira bimeze gutyo okay bamitishijemo kugoma mu biti ariko mutangire museka mwumva uburyo ushaka kwicara ku ntebe bakancubiza mu biti neza murimo kubona iyi ni mutri ni igiti cyiza cyane ndakibakundishije wenda aho ndi cyo kirahari yego ntago kizana ni ukugitera ni ukugitera ariko ushaka kuba ugifite mu rugo ku bantu bakunda ibiti bitandukanye by'amoko atandukanye noneho abantu kenshi bakunda gutera ibiti bifite impamvu abo bantu byo ndabizi ko bahari rero nizere ko ugifite kino giti rwose ufite igiti cyiza wenda ushobora kuba ugifite ariko utaruzi ngo kino giti se kiri mu wuhe mumaro gikora ibihe gifasha ibihe kivura iki se cyangwa se cyongera iki cyangwa se gifasha ibiki rero kino giti ni igiti cyiza cyane nimu tri wenda nivuga nimu tri abantu benshi bakunda kuvuga ngo mu rundi rurimi ngo mujye mudusobanurira ni ukuri hariho ibindi bintu biba bidafite urundi rurimi pe ubu nanjye nagiye kubivuga ashakishije kuvuga se mu rundi rurimi ni ikihe cyokora waba uruzi nta kibazo yatubwira kuko abantu babaza amazina atandukanye muri komenti nicyo
biba bibereye ukandika muri comment ukavuga uti nim tree kitwa gutya mu gifaransa gutya cyangwa se mu rundi rurimo uko wabukize uko ariko kose rero nkurarikire kuza gukura icyo kintu kiganiro ukagisoza sibyo se ya iyi nim tree rero ku bantu bakunda za detox ni cyiza cyane kirafasha ya detox akenshi abantu benshi usanga bifuza ikintu gishobora ati ndumva mu biri ntameze neza nkeneye ikintu cyatuma nyine kwisukura imyanda iri mu mubiri kuyikuramo mwihangane nyine abumva ko hari indege zirimo gucaho hejuru aho turi zirahari nyine ariko ukavuga uti ndashaka kwisukura mu mubiri gukura imyanda iri mu mubiri ni ukuvuga ngo kino giti kiragufasha nk'uko dukora ama detox y'ibintu bitandukanye ukavuga uti ndafata kokombure ndafata amasereri ndafata tangawizi ndafata iki ibintu byinshi ndafata apple cider vinegar kubikorwa byose ibyo ngibyo ukavuga uti ndabivanga nkore detox mbese nkura imyanda yose mu mubiri wenda uvuga uti nari ibintu bitandukanye kandi ndi kuri regime mfata ibintu bitandukanye ndashaka nyine gusukura umubiri wanjye usigare uri fresh nangire bushyashya abantu benshi bakora regime nabonye ibyo bintu babikunda ati maze iminsi mu byaha ndashaka gukora detox rero iki giti nacyo kiri mu bintu bikora detox nziza cyane kandi itagoye kandi ikagufasha koko ukumva umerewe neza ku muntu ukunda kugira ikibazo cyo munda sibyo Robert ku muntu ukunda kugira ikibazo cyo munda ukavuga uti munda hahora handya mbega n'urugero nk'amara nubwo ngo intestine ziragi na smoro nka kwa kundi ushobora kuvuga uti ndafungura ariko igihe cyose birangora kujya usanga nk'iminsi nk'ingashyo ushobora guca nk'iminsi nk'itatu nk'ine narajya yo nyine ugasanga nyine uhora ugira ikibazo cyo mu nda iki giti rero kirabifasha kirabifasha kivura mu nda niyo kwisukura gukora amasuku mu nda mu mubiri wawe kino giti uragifasha ubwo turaza kuvuga nyuma kuntu gikoresha kuntu giteka kuntu gikoresha ku bantu nyine bafite skin heart asini cyangwa uruhu rutameze neza yego nubwo ngo neem tree irafasha cyane ushobora gusanga hari uruhu rwawe rutameze neza asini noneho hari igihe ushobora gusanga ruri rafu rutameze ukuntu ugasanga ni nk'uruhu ruhora rufite umwera ukuntu mbese rwikunje ukuntu hariho abantu bafite izo poro koko ino ntuza ino ni mutri ivamo isabune ivamo isabune ivamo amavuta yego ibyo byose ni ibintu wakoresha ku ruhu rwawe ni ukuvuga ngo kino giti ugifite ku bintu mbese ntabwo byose twabivuga ngo tuvuge ngo ushaka gukoramo amavuta ngo wabikoramo gutyo wenda ko tuvuge ku bwiza bwacyo uzumva agifite kandi yakibyaza umusaruro twazaza tumubwira kuntu ashobora kubikoresha kandi akabasha kuba yakwibonera ayo mavuta akibonera isabune bivuye muri neem tree yego ubwo twari tukivuga ku bantu bagira ikibazo cyo mu nda ku bantu bafite ku maso hameze ukuntu ushobora no kukiyuka ukavuga uti ndabiteka njya hahandi nifate kuvure yanjye cyangwa kiringiti cyanjye nyitwikire neza nyiyuke ni ukuri uba umeze neza cyane kuko ni umuti amababi yacu arayabona ukuntu ameze yego ni maremare iyo yashyize kuyacaca ugashyira mu isafuriya ugacanira wa mwuga upfundikira warangiza ukavuga ngo kwako nubwo uti ndumva umutwe undya ndumva ntameze neza ntameze ukuntu yego ukagira gutyo ukacyunamamo bakagutwikira yego ukabira koko ukabira koko umwuka wacu ukagushirira yego ubwacyo kino giti kipreventinga cyangwa kirinda malaria kirwanya malaria n'abantu bagifite aho ngaho mu buhari no mu butera malaria ntago ugifite mu rugo ntago ushobora kuvuga ngo niyo ngira ngo wakurya nta gaciro ubugifite kuko kino giti kiba gihagije kuba cyabirinda ibyo byose nubwo ngo uno mu butera malaria supaneti yibereye muri jaride ni nka supaneti yibereye muri jaride rero ni giti cyiza cyane ikindi ku bantu bananuka baba
basore bananutse bagira petinyeya bagira petinyeya kurya ari ibintu bigoranye ugasanga byose n'uguhora yaba ari umuntu mukuru yaba ari umwana ugasanga igihe cyose kurya n'ukubimwingingira n'uguhatiriza iki rero kino giti gitera peti kabisa ukavuga uti ubwo umweye no kuvuga ngo hafa icyo kurya hafa icyo kunywa gitera peti cyane ku muntu gifite uhuzi ngo ugira icyo kibazo cyo kuba nta peti ugira kandi ukaba wumva ushaka wenda kongeraho umubiri kuko abantu bose siko bifuza kunanuka hariho n'umuntu abari mutoya ku rwego rwo hejuru yumva yifuza kunanuka ariko nta peti agira ugasanga arakoresha bya bindi bagura byama nizanuza zindi bagura kugira ngo zibaze niba bagiye kunywa amata bashyiremo niba bagiye kunywa igikoma bashyiremo ugasanga nyine barimo kwifashisha izo product zindi zishobora gutuma nyine bongera peti kugira ngo babyibuhe ariko iki giti ni mutri kigufasha kugira peti ukabasha kuba wakongera ibiro ku muntu wifuza kubyongera kandi no ku muntu wifuza kunanuka nabyo nacyo kiramufasha ni mutri no kuvuga ngo iri mu buryo bwinshi butandukanye wowe ushaka kunanuka wowe ushaka kugabanya ibiro nabyo biragufasha ikindi ku muntu urwara amaso umuntu urwara amaso ukabona nyina amaso yawe uhora ushyiramo imiti ariko ukabona wapi wapi iyi ni mutri iragufasha ku maso kandi amaso yawe akongera kamera neza kubushakashatsi uba bwarakozwe kandi ugasanga nyine ari ha abantu babitangira ubuhamya ko kino giti sinzi naho niba tubizi neza sore ari ko mu bihugu by'ubuhindi yego naho ze nsoma mu buhindi barashaka kugira ngo bongere ingano yacu bagitere yego nibura bafite umubare munini w'abaturage cyo roba bakibonye ndarushikanyishira hasi bakibonye hasi baragira ngo ba bagitere kibe cyinshi ku buryo nibura nk'abaturage nk'ijana basangira icyo giti ku buryo nibakire nk'ahantu runaka nibura abantu runaka bashobora kugihuriraho bakabasha kubona kubwiza cyane nubwo ngo nyine ntikibe gikeya ntigishakwe ngo kibure naho zindi abantu muri Dominikani mu bihugu bya Oceania ndeba muri Jamaica muri New Papua Guinea na abantu bakunze ino miti y'ibimera babayikoresha cyane nabonye nyine kuri ba bantu wenda hariho abantu bizerera mu zindi mbaraga wenda bitarimo gusenga bavuga ngo ku muntu ugifite iwe ku bintu bijyanye n'imyuka mibi oya so gushidikanya oya nyine niko bivugwa ni nako biri bavuga ku bintu bijyanye by'imyuka mibi yaba ari mu mubiri yaba ari mu buryo bw'umwuka indege siratuma kumva mugomba kubyumva nuko indege irimo gucaho ariko indege hano zatunguye ku rwego rwo hejuru cyane ikiganiro twagikore ku kibuga se wajya ngo twicaye mu kibuga neza umva indege zaturogoye ubyo uri buze kumvamo urusaku rw'indege ariko nta kibazo birumvikana ihangane okay wenda ka tubisubireme niba indege itumye mutabyumva bavuga ko ntago kuko njyewe ntago ntagikoreshaho kuri ibyo ngibyo ariko ku bushakashatsi no ku bantu nyine bagikoresheje no ku buhamya gutyo ngo kirinda imyuka mibi ko mu buryo bw'umubiri mu buryo bw'umwuka si byose no kuvuga ngo kenshi environment tubamo haba harimo ibintu byinshi tutamenye kandi ntabwo Imana kereka iguhishuriye ku maso yawe ukabasha kubona ibintu biri bigucicije birimo bikurwanya n'ibice yego iki giti kenshi iyo gihari kirwanya imyuka mibi yego abarozi abo bantu bose bakoresha mu buryo bw'imyuka y'aba itari umwuka w'Imana iki giti kirabirinda ngo barabiteka bakabikaraba barabikaraba ukagenda actually na buriya kuri akuntu ifasha amababi yacu ukagicana ukagiteka ukayungurura na kubwa buryo kabwaga ko kucinywa yego noneho tugeze hahandi kuvuga wenda twagiye tuvuga ubwiza bwacyo wenda ka tuvuge ikintu gishaka gukoreshwa erega cigonya na diabete oh okay yego twakibagiwe cyane diabete cyane yari iri mu rwego rwa kabiri rwose ari nabo nabonye bagenda babitangamo ubuhamya nabonye nange ari ho abantu babutanze ubuhamya bavuga ko cyabafashije bakize rero ku muntu uri muri icyo cyiciro yakifashisha yego nuko njyewe nyine nyirimo neza nyituye ama bacteria ama virus nk'ubu ngubu uyinyweye ugiye ukoresha nka like 2
nka kabiri mu kimweru I mean ku munsi nka byitondo kanwaho mugoroba iza coronavirus iyo haje ama virus iyo tuvuze virus katurebe nubwo ngo hari indwara ziza ziterwa n'ama virus cyangwa se ama bacteria izo ndwara ira preventing irazirinda ino nimutrira irazirinda ubwo nubwisa bw'icyo gite rero twa tugeze kwa ukuntu ushobora kugiteka kuri wa muntu ugira ikibazo cyo munda cyangwa se kuri wa wundi ugira peti nkeya yego ukuntu giteka nyine ufata anamababi yacyo hanyuma ukagiteka nuko kigira amakano gashariramo ukuntu gakeya ariko uragiteka ukakibiza neza kigashya neza ugaterura ugatereka ahantu hanyuma kigahora niba ari umuntu mukuru ukiri gipimo nyine gafataho nyeya yaba ari umwana ni kiyiko cya kindi kinini sibyo akanywaho mu gitondo akibyuka na kindi kintu yari yafata akaza kongera nijoro ni byiza rero no kuri wa wundi ugira peti nyeya kiramufasha yego n'imihumekere n'imihumekere ku bantu nyine bagira ikintu cyo gufunga yego ako kantu twe twakibagiwe no ku muntu ugira ikibazo cyo gufunga gahora nyine igihe cyose uri gutya ushakisha umwuka nyine wumva ko uhora n'imutri ni igiti rero n'imutri ni igiti cyiza cyane cyagufasha rero buriya sinzi abantu bakwiye gutangira turabwira nk'abareka nkangurire nk'abantu bakora ubushakashatsi yego batangira gukurikirana ibintu nk'ibi ngibi ako ni baganga bareba akora ubushakashatsi koko rimwe na rimwe hari igihe tuza tukabivuga abantu bigafatwa n'abantu baceya ntagira gukurikirana ngo akora ubushakashatsi bashaka gukora nk'umurima wa kino giti hakaba abantu bakazajya bajya ku bakabarangira bati aba izindwara izinizi zivurwa na koko iyi ni umuti so nsaba nawe uri bubikurikire ntago biba bibujije kwa kongera ukanyura inyuma agakora ubushakashatsi ukagenzura ukabaza noneho iyo ubonye ikintu ukabona ko ari cyiza ukamutese koko biri abintu nibyo hanyuma bikagutera kuraje kuvuga uti ngiye gukora ubushakashatsi hanyuma ukavuga uti ngiye kwinjiramo iyo winjiyemo bakwereka ibintu nibyo tutavuze hari ibyo byose tuba tutavuze oya hari ibintu byinshi hari ibintu byinshi tuba kivura tutavuze kandi byiza bigufitiye akamaro ku muntu ugifite no ku muntu wifuza kuba yabibona ni byiza cyane rero cyangwa se abona ko byamugora ubwo yatwandikira uzi ko yabona ko byamugora kuba yabibonaho mu byamufasha yatubwira so urumva amavuta yacu uburyo bayakoramo ibyo byo tuzakigarukaho part 2 kuko gifitemo ibice byinshi byiza kandi bishobora kutugira ariko kimwe mu bintu byihuse nuko ushobora gufata ibibabi byacyo bicagagura ugashyira mu isafuriya ugacanira warangiza ukayungurura ugashyira ari ukanywaho yaba ari ku mubebe mutoya yaba ari ku mwana ariko nk'ababebe kuko bebe kenshi usanga baba bajya kwa muganga abantu bakuru nibo abarisaba turabara ntabwo tuvuga baba bwa bubebe butoya umwana uba umaze kuba mukuru nyine igihe cyose umwana ari umwana bumva akiri bebe sorry ndavuga wa mwana umaze kuba mukuru ntabwo mvuga twa tubebe dutoya kuko akenshi ntabwo ubuze icyamuteye icyo kibazo biba ari byiza kubanza kumutwara kwa muganga yego rero turavuga wa muntu mukuru nyine ubuze ibyo turimo kuvuga kenshi naho umubebe wumvise gisharira cyane ushobora no gushyira amakayi koka ku buki ubuki bwaragowe buki burya ni cyita rusange ku bantu bose batinya imiti buramara byumva Robert kayitinya ubwo umuntu wese utinya imiti atubuki hafi ariko nta n'umuti uryoha nta muti uryoha ubishoboye himiriza ukanywa naho ibyo kuryoshya ryoshya ngo umuti ukuryoheye kandi icyo ufite cyita kuryohe neva rero mujye mugerageza nyine unywera umuti nibwo uburi uwunyweye ari orujino utawubanje kuwuvangira ubundi umuti ni ukuba ugomba kunywebwa rero ni ukuri twari turimo kubaganirira kandi ni ukuri ibiganiro byanjye ese barabikurikira neza bakaguha feedback hariho abantu najya mbura kabisa hariho abantu najya mbura uba nyigishyiraho hariho nabo nasanze bashaka kuba bankuri tuvugana ku ruhande batashaka ko mutarakora subscribe muyikore nyamuneka muyikore ibiganiro byanjye mujye mu abantu bo muri Banfast
ukagicanira ukagipfundikira ukivana kuziko wa mwuka ukitwikira ukajyamo wa muntu we ndakurahiye buno ku buryo budakeneye izindi process nyinshi cyangwa butari cyeneye kwibazaho so rero ubikoze nibwira yuko ni bimwe mu bintu byoroshye ariko nanone byagufasha rero deka rero tubashimire mwebwe mwese urabashimira ko babyumvise cyangwa urashimira ko ndabashimira ko babyumva kandi bagiye kubikora ku bantu babishoboye ariko subungu bo from nk'abantu okay nk'ano sava mu Rwanda byaboneka wakurikirana nk'abantu baba bari hanze y'u Rwanda hanze byo biragorana hari ibintu byinshi tuvuga batabona mu bariho umuntu nabonye uri Central Africa yabuze ikintu bita Timberike kandi akenshi zirazifuno kuri pe hari ukuntu bongeramo izindi produwe ugasanga ntago iri original nk'uko nyine ikintu wikoreye buri kintu wikoreye gitandukanye n'ikintu waguze waguze utazi uburyo bagikozemo utazi ibyo bongeyemo hari ubinywa akavuga ati narwaye mu ndango cyangwa se igifu cyandiye utabizi neza nibyo ibyo yakoresheje ubuziranenge bifite ariko buri kintu wikoreye ubuvuga uti mfite n'ukuntu nakivugaho ariko ikintu wasanze cyakoreshejwe n'abandi biragoye n'ukuri rero ari habantu nziko bigoranye nuko akenshi ibintu mvuga ntabyo mbafite biba bifitwe n'abandi ariko wenda mvuze ngo zagira nk'icyo gitekerezo nk'abantu batabifite wenda twazavuga ati mfite kuntu wenda twazabikora kugira ngo abo bantu bige bibashe kugera cyeka vuga ngo nabikoze shop yabyo akenshi ibyo mvuga ni ukubivuga gusa kuko mbizi ariko nta na kimwe pe nta na kimwe mba mvuga ngo ndacuruza cyangwa ndabifite se kuko bitina bino bintu ni okay uramutse wenda wowe wumva wagikenera iki mvuzeho cyo ndagifite ya cyo ndakifite kuko kiri mu mbuga so abari hanze rero nabo buriya kuko nabazo mbivuga nk'abantu bari mu bihugu bya Aziya Aziya burana ahantu bakoresha ibimera cyane ni mutriyo ni ikintu bakoresha cyane abantu bari bino bihugu bya Amerika y'Epfo bino bihugu bya Jamaica abantu bari hano muri Oceania bihugu bya Caribbean na Pacific bino bya Pepe Gine bya yewe birimo na za Haiti bino na ahantu nabo bakoresha ibimera cyane ino ni mutri barayikoresha cyane ubwo abantu bariho ndibwira ko bo bitazabagora ku muntu uva yayikoresha cyangwa se yumva afitemo utwo tuntu twose twavuze n'ibindi abantu nibagerageze gukoresha ibimera nibyo bidafite side effect usanga kenshi abantu tugiye dufite utwo tuntu tutugoye ariko nanone kugira ngo ushyire mu bikorwa nk'ibyo ngibyo umuntu yavuze rimwe na rimwe ugasanga abo bigoye kandi nta mbaraga zindi bisaba gusa bisaba ubushake bw'umuntu kugira ngo abikore nawe ubwe yiyiteho nokuri muri buno buzima biba bikeneye ngo ubwawe ukibishoboye uyiteho aho uzaba udashoboye nyine nago uzabushoboye ariko aho ushoboye ubashe kwiyitaho wite ku mubiri wawe wite ku buzima bwawe ibintu byose bibashe kugenda neza ubuzima bwiza harya niyo magara make n'abantu babivuga sinzi ngo niba ari ubuzima bwiza niyo akyare n'ubuzima bwiza tubigira intego nukuvuga ngo uhore kuko nta amagara mazima nibwo butunza kenshi umuntu aba afite bwa mbere kuko waguha ibintu byose utameze neza ntacyo byakumarira banza rero ukurikirane ibyo by'ubuzima hari abantu benshi bakavuga ati ndababara hano gutya ntagabazi impamvu kumva ndameze gutya so hari imiti cyangwa hari uburyo bwinshi uba wakwivuramo noneho kino giti tutwavuga nka malariya ukagira ahantu ubona ingemwe yacu ukaza ukayitera mu by'ukuri kira statistike za minisiteri y'ubuzima ejo bundi yari yanabaye nyinshi cyane ejo bundi ntihari inama ya malariya yabereye inaha uzi mu bice za Nyamagabe za Nyamasheke ihari gahunda yo ku habe gahunda yihari ya uriya muburi wa mosquito naya masazi byose ni mutri irabinetraliza nubwo ngo
ahantu iri na tuno tubuto twayo uzarebe nk'inzuki ndakano kazamura tuno tubuto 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 twose gafate kose turiho turiye tuno tubuto okay zirafasha cyane no kugabanya nibiro no kugabanya munda hano abantu rero bashige basarereza abandi iyo babonye ufite nk'irwe n'abagabo mwe mugira ngo nabagore bagabanye nabagabo ahubwo no kugabanya inda oya bira bintu ntago ari iby'irwanda simba beshe bagabo b'irwanda bagore b'irwanda iyo nda ntago ari ubutwari pe oya ndavugira muri rusange abagabo nubwo ngo ku mugore safa kuko we afite impamvu ariko se ku mugabo impamvu ufite ni iyihe gerageza gukora iyo detox ubundi hari ukuntu bavuga ati umuntu ubyibushye ameze neza afite ubuzima bwiza ari ubundi mbere niko byari bimeze ariko ubu ngubu bifite baramufata nyine nk'umuntu ariko se biterwa n'iki birabintu kera ko bitahozeho nawe uri umugabo nyine tubwire abagabo nyine ni ukubirwanya kuko abagore usanga aribo bita ku cyangwa abakobwa usanga abagore akenshi ari twe dushishikajwe n'ibintu nyine byo kuvuga ngo gutera neza umugabo yumva dutere neza kandi wanabyaye ufite n'impamvu ishobora kukurengera abagore baba bafite impamvu ugasanga nyine urashaka kwiyitaho urashaka kugabanya ibiro urashaka kugabanya inda kandi nyine wowe ushaka kwicara ukavuga uti ufite point zindengera ahantu havuye umwana umwe babiri batatu bangahe bane n'abarengejeho ugasanga ufite iyo point ariko ugasanga uwo muntu arimo gushishikazwa nuko abigabanya rero n'umupapa urimo ariko se hariho abapapa nagiye mfasha ko usibye umwe nabonye mu buhamya abandi ko mutajyamo mu buhamya mumbwire ngo ibintu birimo gucamo cyangwa byaranze sinjyabasha kubakurikirana kuri fone ariko abo nabwiye bose abo narangiye ntabwo mujyamo mu buhamya bazandika nabo bavuge niba hari ubufasha uzambwira ibintu niba byaraciyemo oya bako umwe wenyine nabonye mbira ati merci beaucoup kabisa oya kijyana kiga no kuringaniza burya umubiri tuba turya ibintu byinshi bimwe ukeneye ibindi udakeneye so hagomba umubiri tuba tukwiriye kuwuha ibyo ukeneye aho gufata byose ibyo udakeneye ariko iyo inzara yaje gufata n'ibyo udakeneye akayebura uravuga uti ndibuze kuba rero Robert yagumye yanga ko tubasezera twajya gusezera akahita yibuka utundi noneho urabyemeye tubasezere anyway akundi twabigiye tubasezere bantu b'i Rwanda njyewe ndabasezeraho bantu hirya bakunzi bacu rero turabashimiye cyane kubwo umwanya wacu wanyu mwaduhaye kudukurikira no gukunda ibiganiro byacu ni ukuri mukomereze aho mudukunde kandi mudushyigikire yaba mu buryo bwa subscribe yaba mu buryo bwo gusharinga nibyo ariko ukibona ikiganiro gikora like nabyo ni byiza cyane rero murakoze cyane amahoro y'Imana abane namwe murabizi turabakunda God bless you.